Yesu ashimwe cyane bakundwa mu mwami Yesu, ndabaramutsa aho muherereye hose. Ikiro ni igitondo cyacu cya twibature, aho tuba turi imbere y'Imana mu masengesho dusenga. Tubonye Imana ikorana natwe imirimo n'ibitangaza kubw'iyi twibature, ndetse ndashimye mwese ababasha kuduha ubuhamya inbox, ndetse n'abandika munsi aho ngaho mutubwira imirimo n'ibitangaza by'Uwiteka. Ndabaramukije rero, mbifurije umunsi mwiza, ndabagira ngo dusengane muri iri jambo dusanga muri Yohana ibice 14 umurongo wa gatandatu. Biravuga ngo ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo, nta wujya kwa data ntamujyanye. Ni ijambo Yesu yabwiye abigishwa be. Ndagira ngo uyu munsi dusenge kugira ngo Uwiteka atange inzira. Ibintu byose kubigeraho bisaba inzira. Hari inzira mu buryo bufatika cyangwa se mu buryo bufatika urimo ugenda mu nzira, hari n'inzira yo mu buryo bw'umwuka. Izo zose zirahari. Hakenewe inzira kugira ngo ubashe kugera ku nzozi zawe. Hakenewe inzira kugira ngo ubashe gusorezwa amasezerano. Hakenewe inzira kugira ngo ube umutunzi. Hakenewe inzira kugira ngo wuzure umwuka wera. Hakenewe inzira kugira ngo uve mu rwego rumwe wari urimo ujye mu rundi rwego. Hakenewe inzira. Yesu abararanganyamo amaso arababwira ngo ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa data ntamujyanye. Mu izina rya Yesu, iyo ngeze aho hantu muri iri jambo, nibuka aho abigishwa bifungiranye mu cyumba cyo hejuru, Yesu agiye kubasanganira aho bari bateraniye, ngo asanga aho bari bifungiraniye, ngo arabasanga, ngo kandi ngo aca mu rukuta abasanganira. Bivuga ngo nta rukuta imbere ya Yesu. Sinzi urukuta ruri imbere yawe, sinzi intambara ziri imbere yawe, sinzi ibiguca intege mu muryango wawe, sinzi ibyakunanije imyaka ibaye myinshi, sinzi ibyagiye bigucisha bugufi imyaka ibaye myinshi, sinzi ibihagarara imbere yawe ntubone inzira. Uyu mwanya biramburwa imbaraga, uyu mwanya izo nkuta zose ziravaho. Yesu arakubera inzira muri kino gitondo. Yesu arakubera ubuhamya muri kino gitondo. Mu izina rya Yesu Kristo, ha inzira igomba kuboneka. Ndohereza inzira. Mu izina rya Yesu Kristo ndaca inzira ahatari hari inzira. Ubugingo bubuze inzira, ibitekerezo bibuze inzira. Oh haleluya! Uyu murokore yakiriye inzira, yakiriye inzira, yakiriye inzira y'uburyo agomba gusohoka muri aya madeni akomeye. Yakiriye inzira y'uburyo agomba kwitwara. Yakiriye inzira. Hari inzira Imana yagombaga guca kugira ngo Abisirayeli bakubite hasi Yeriko cyangwa Yeriko ive imbere yabo. Iyo nzira kwari ukuzenguruka inshuro zirindwi, ku nshuro ya karindwi Yeriko ikagwa hasi. Oh haleluya! Inzira yawe iraboneka, inzira yawe iraboneka, muri aya masaha iraboneka mu izina rya Yesu. Ndiho nsenga muri iri sengesho, numvise imizi miguduka ikubitwa hasi. Wambikwa imbaraga muri uyu mwanya, wambikwa ubutsinzi muri uyu mwanya, winjiye mu butsinzi bwawe, winjiye mu buhamya bwawe mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Reka mvuge ngo ugire umunsi mwiza, kandi amahoro y'Uwiteka agume kuri wowe n'abawe. Imana y'amahoro iguhe umugisha. Shalom, bye bye.